kuvuga aya magambo kavuke uretse kugira hanagira iyo ngusi uri kunyandikira nanyandika ariko nta kindi nabikoraho nabaretse no prime umusirikari yari rankaki bafashe barisha yarabawe ariko si uyu musirikari nuko ameze uko nguko yumvaga agomba kuguma muri ntuza no ariko nta kintu gitangaje kirimo ngiye sinzi abantu ngiye abantu bana postinga bino bintu niki mutazi niki batababwiye none se iri jambo risobanuye muri aya magambo ngo tokosirisa bango moke moke sedi kiseketi kiseketi we yarivugiye ngo tuzabarangiza umwe ku wundi buhoro buhoro gake gake aya mvugo ya babandi erega hari imvugo zya zivugo wahanga ukajya gusanga zifite abayobozi bazivuze ibintu bya gake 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 ni imvugo ya gisegeti aha abe ndagushaka hano Kamanzi honorable Kamanzi runiga honorable Kamanzi nyuma yo kumutwara Kinshasa akaba agiye gufungwa ndabona bafasha umunyamurenge barahitana urumva baraza baramuhitana barangije kumuhitana ubu ngubu noneho ndeberaho hejuru ibingibi ni ibiki nkamwe nk'abanyamategeko muri gukora iki niki muri gukora kugira ngo ibi bintu bigaragazwe ku isi biboneke amakuru yo gufungwa kwa Kamanzi warayamenye narinzi ko tuzakoraho space yesterday ariko yesterday twaje dufite indi space ariko reka turebe iyo mbonye abantu bari gusakuza abantu batangiye kugira okay yes you speak you ukoresheje izi tweet ariko se biraza gutangira kimwe ko byaramwe nizeye ko nakuvanye mu kavuyo cyangwa mu izindi gahunda wari urimo kose uyu muntu banze muhamagare ndahari godfather yes ndashaka kugira iyo video rukwirabiraho hejuru nshyize kuri dashboard mbere yuko yivugaho yivugiyeho hanyuma none tunagaruka noneho kuri ntuza ya Kamanzi uyu nguyu ni umwe mu basirikari ibi ngibi ni ibikorwa byo kiseketi we yivugiye kuko icyo bitangiye kujya mu bikorwa let's go ndaje fata ijambo urabinsigambe ushobore ko ntazi kuvuga mwani wa Musa uravuga kuvuga ubwo nyimbitse Musa murakora ntimuvuga ibiriho birakorwa rega ni genocide extermination biba bivuze kumaraho ariko iryo jambo ubwaryo ni ijambo ryiza icyaha yego iyo umuntu avuze ijambo ari umukuru w'igihugu aba executing nyine bo hasi bo bagenda babikora no gusubiza igihano cy'urupfu ni ukuvuga ngo ufite amahirwe make yo kuba yahanwa n'icyo gihano ni umututsi nuko abantu babivuga bakagira ngo ni ukwivictimiza ariko mu by'ukuri ibibazo birahari ariko ibyo bitaga kera communauté internationale ntibikibaho abonye n'ukuntu monisco yitwara hariya ibyo byose ni ukwereka yuko ni uguhaguruka umuntu akirwanira ari nka Mossad cyangwa n'abandi ari nk'abishobora bajya kumuvanaho makara n'abandi bariho bakababohora ariko ibyo byose nyine ni ukuvuga ni ukwandika amabaruwa ni ukugira gute imiryango igashaka abanyamategeko bavoka urabona nka Muhangacucu niba bari kumuhitana nuko hahise hahaguruka timu y'abanyamategeko kandi b'abakongomani ariko abandi kubera bari kubafata mu buryo buri masivu bari gufata abantu benshi icyarimwe ku buryo uko bari gufa ubonye mu kanya ifoto iriho abantu bagera nko muri 50 bicaye hamwe bose ni isura imwe urumva rero ni ikibazo ku rwego rwanjye biriya ni ibintu bindenze rwose inshuti yanjye tunasaba no kugira ngo famiye ye gusa nayo ihaguruke balobinge bagira ba ambasade bagira ba senateri ba hano muri Amerika nyine bari nubwo haguruka nyine umuntu akirwana naho ubundi bya kera byo bitaga ngo za seiser croix rouge nkare yagombye kuba intervena kurabona simfungwa za politike simfungwa z'intambara nugugenda bakayora umuntu gusa umunsi ishize amagambo ubwayo yari yavuze yari yateje polemike yuko yihakanye u Rwanda yashinje u Rwanda kwamvayisa Congo no kuyagresa
hakora abona byose bibaye impfabusa kandi yari yagerageje gukoresha imvugo nziza yatuma mu by'ukuri yemerwa nk'umukongomani ariko abantu bagikomeje kumva yuko nyine Kongo ari igihugu cyabo bakajya no ku Rwanda rwa Tshisekedi ni biriya nyine bizajya babona buriya rwose bagombye kuba barahunze sinzi n'undi muntu twavugana ejo bundi baracyari goma abana nyaboneka rwose mubwire uwo musaza ahunge bivangura umuntu homme d'affaires ukomeye ufite amafaranga bari kubatinyuka bakabafata so numva ibyo navuga godfather iyi space irazamo kuba sensitive mo gatoya kuko mu kanya ndaza guhindura topic ndaza guhindura topic kuko ntabwo ngenzi kunyura ibintu ruhande murabizi ibintu ndaza kumeshoninga amazina nitugera ku ifungwa rya Kamanzi ntabwo ibintu bizajya bicecekwa dufite nk'abagambanyi urimo kumva turaza kubivimuzi turebe ntabwo ibindi bintu byo guceceka amakuru mfite nuko ahangaha ntabwo ndashaka kugira ngo tube dusimbutse gatoya tube tuvuye kuri ku rupfu rw'uyu mugabo ibingibi byo abantu niba Tshisekedi we yarivugiye ngo abagiye baragiye bango batikari tukusirisa bango moke abagize amahirwe bagiye muri M23 aba basigaye tuzatoraguramo umwe ku wundi so this is not surprising me nta kintu kiri kuntungura muri ibi bintu abe nta kintu na kimwe kiri kuntungura kuko nta munoze sibari bari kubahiriza amagambo perezida yivugiye ku giti cye ariko reka tugaruke ku ntuza reka tugaruke ku ifungwa rya Kamanzi tugaruke ku ifungwa rya Kamanzi byagenze bite kugira ngo afungwe atwarwe ikinchasa ni iyihe mpamvu ninduri inyuma yo gufungwa kwa Kamanzi ninduri inyuma y'ifungwa rya Kamanzi umuntu uri inyuma y'ifungwa rya Kamanzi ni umugabo mwene wanyu bita Dunia ibi bintu nibitajya bivugwa ngo abantu bameshoninga amazina batabaze umuntu uri inyuma y'ifungwa rya Kamanzi umugambanyi uri inyuma y'ifungwa rya Kamanzi ni Dunia ibi bintu nimutajya mubivuga ni akazi kanyu ariko Kamanzi afungishijwe cyangwa yagambaniwe n'uwo bita Dunia ni umugambanyi kuva ku munota wa mbere kugeza uyu munsi urupfu rurarya rugatwara abantu bazima rugasigara abantu ha Dunia ibigiye tete twese turagaruka ku ntuza turagaruka kugaruka kubya Kamanzi nyuma space nibwo iri gutangira turaza kugaruka kuri Kamanzi n'ifungwa rye nyuma reka tumaze turebe kuri uru rupfu n'aba basirikare batangiye gutoraguramo umwe ku rundi ibi bintu ntibyaba biri kwerekeza igihe cya afde igihe cya afdere ntabwo twa turi gusubira inyuma muri bya bihe aho abantu bagiye kubacira ubufuni na buhoro ibingibi haba bya bitandukaniye na bimwe bya Kabila Tshisekedi haratandukaniye na Kabila Pere Tshisekedi ariko ni mubi cyane kurusha abandi bose umuntu aravuga ngo tukusirisa bango moke none direct umuntu none se uyu mugabo nagize ibintu ariko nginsi ko finyore nubwo hari ikintu mujya muvuga gikikanantera n'ubwoba nkabona harimo guteta kwinshi uragira ngo umusirikare uri Kananga umusirikare uri Kinshasa umusirikare uri Bakongo aveyo ate uzuko mufata Kongo mukagira ngo ni igihugu gitoya aho umusirikare ngo bashobora gukora riyoge bagahurira hamwe bagafata inzira bakagenda ntabwo bishoboka umuntu 0.00% umuntu umwe mu bantu 10,000 arasohokamo agenda ate bose bamuhanze ijisho ntabwo bishoboka simbizi ko n'abafite gahunda yo kugenda bishoboka ko byaborohera kugira ngo bafate inzira bagende irani ni ahantu hataba amamodoka ushanga deployment ziri hariya bisaba kugira ngo akoreshe indege azakoresha indege ajya ari goma nuko asuka yambaye uniform agende abone ko atoroka aramutse anabikoze yasiga bagenzi be mu kaga so ibingibi navuga ko ari mu ihurizo abantu bamaze kwisanga muri ziriya deployment ziri kure bazagenda bazasoroma umwe ku wundi igihe cyarageze yuko amasaka yivangura n'urukumbi niko bavuga ni ukuvuga ngo abakongomani bo ku ruhande rwabo bazi yuko intambara irwanwa n'abantu bo muri este ariyo kubalkaniza
igihugu noneho aba balkaniza icyo gihugu bavuga ikinyarwanda abandi bafite fasiye tutsi ubwo ni ukuvuga ngo umuntu wese uri muri iyo kategori kuri bo n'umwanzi w'igihugu ni aduyi ba wa murya wa mufunga wa murasa ibyo wamukora byose kuri bo banabyise wazalendo wazalendo n'abantu ba patriote urumva so umuntu kiriyo rero akumva yuko ashaka kwifatanya nabo nubundi son sort c'est comme ça ukwaza soza rugendo rwe nane gutyo n'ukuvuga ngo urabizi yabaye kuva mu kwezi kwa wenda dufata umwaka ushize kamanzi yari yarasanze abandi akaba nawe ari bunagana ariko n'urugero ntabwo ndi umuciri urubanza cyangwa iki ariko abakiri muri guverinoma abakiri kumva yuko Tshisekedi azabarindira umutekano mu by'ukuri ngiye barambabaje ariko se kuki mwumva ko abantu bose bashobora kujoin ntabwo abantu bose bahunge baseseda bariya n'abaturage no ibintu ibingibi bya kamanzi bitandukanye nini n'izimfu z'abasirikare ziri kuba urimo kumva nubwo bakamanzi nabwo bagiye kuzabajyana amakara igihe cyo kuba bica bakabicira rimwe nibiramuka bikomeje gufata indi ntera bakabicira rimwe none wabivuze impuruza abantu bose ubishoboye yahunga ubwo gihe banyica ndi guhunga ariko kamanzi ariko nta muntu wanshakira ifoto ya duniya ako dunia maza mfite ntuzaye kandi nkakwereke ngafite simbizi mbabarira umpereze fite haraka video ka kera rimwe mbabarira ukambi mbabarira ukambi bigamba sa nushinja abantu ka turebe mbabarira ukandebere mbabarira ukandebere tugashyira nta mpamvu abanga bakutabashyira hanze nta mpamvu yo kutabikora kamanzi yagambaniwe na dunia kandi bapfuye ibintu by'imirima kama ubu ngubu yagiye muri ntuza yagiye muri ibi bintu biranatangaje ibingibi nano bitandukanye nabyo andi bavuga ko ngo abantu bakira bashyira isenene mu ndobo zigatangira kuryaniramo dunia ari kurwana ngo no kwiyandikishaho imirima y'abantu bamwe ari kugenda yiyandiki ariko se babari rumpereza ku video ka dunia kampe ariko noneho tuzogaruka kuri abantu aba basirikare batangiye gutoraguramo umwe ku wundi uyu nguyu nundi bazi banaduhe n'amakuru aho uyu musirikare yaguye bega uyu mutima ariko kumaza ari nuwo muri operator ni umunyamurenge uyu mugabo muze kuduha amakuru ye ntabwo mfite amakuru ye ahagije n'icyo yazize icyo yazize cyo kirahari ahubwo ndavuga aho yaguye ndabona n'abagiye bapostinga batigeze bashyiraho baze kuduha amakuru ye naho ubundi ngiye ibi ngibi ntibigiye kuntungura muzabona n'ibindi birenze ibi ngibi kuko aba batype ideology bafite ndakubwiza ukuri nta muntu bazasigaho iyo nemeye kwitwa umusoga ubu ngubu ndi umunyayuganda so nibyo turi buze kuvugaho ibyiza impfu z'aba basirikare batangiye gutoraguramo umwe ku wundi ariko nitugaruka ku ifungwa rya kamanzi ndegereza ko biri buze mu gice cya kabiri ifungwa rya kamanzi honorable kamanzi yego bamutwaye Kinshasa ariko yatwawe i Kinshasa ku kagambane ka dunia wari inshuti ye ibingibi ni biki bampaye none mwuka byaramo nguwo dunia abakara niyo kaburi ntabwo intuzi ifunguka dunia ndashaka ndabizi muraza hangaha mugakanja amanwa ndaje dunia mpite mutahanze ntabwo iyi link umpaye ifunguka umuntu ufite nimero ya 31 Ah, wende ukabona niko naka video kabaye. Mumba bari mukanshakire. Umuntu wese akampe nimero yanjye murayizi. Ndashaka gushyira dunia hanze nkamuvuga nkuko ari dunia n'umugambanyi kuba mu bihumbi kuva uko kwirwana kwabaho. Dunia n'umugambanyi kuva ku munsi wa mbere. Niwe wagambaniye kamanzi kunyangwa mutwari Kinshasa. Dunia niwe mugambanyi wagambaniye kamanzi my friend. Shaka indi unyimpe kabisa dunia niwe mugambanye ugambaniye honorable kamanzi kujya ngo gufungirwa muri makara ni dunia ubikoze hari ibindi byinshi turajya kuzana nani hari form zo muri cadastre muri kandi cadastre harya iriya ntuzi ishinzwe ubutakigoma ni so he's the one uri we aha abandi bari kurwana n'uburenganzira bwabo bari kurwana no kwiyandikisha imirimo y'abahunzi iki kigabo munshakire video cyangwa amafoto ya dunia ndaje mutibishanga ndaje mushyira hanze isi mumenye kominoteze mumenye niwe mugambanye kandi ntabwo ariwe wambere afungishije siwe wambere abgambaniye dunia n'umugambanye kuva ku munsi wa mbere n'uyu munsi urumva
dunia niwe mugambanyi twagize kuva ku gihe cya CNDP uyu mugabo yari umugambanyi yaryaga amafaranga ya Kabila niwe mugambanyi wa mbere twagize since day one ariko ntago abantu bashobora kubivuga baraza no bakaza muri community bakaza kuvuga bakaza kufata umuntu bakamugira bagasa nkaho bitariho ibi bintu byo kutajya tuvuga abantu bari muri twebwe batuzonga cyangwa batwica barya okay Ingi umpaye uraza kuyinsobanurira. Eh ni benshi haro nguwo hari groupe ndimo irimo abantu benshi benshi tutonde nirere cyane. Abura na mutuge kujyo narusubira mu neza ariko reka bose mbaguhereze. Ariko ikigaragara abantu nibaveyo, baveyo rwose, baveyo ntabwo giye kigeze aricyo gukomeza kugira ku kurenzaho abantu nibaze ku ruhande babitirira kabone nubwo waba utabyemera ariko basihunga kuko yandikira amazina ya dunia yombi yandikira amazina ya dunia yombi yitwa dunia bakarani I think ni first time ya ni dunia bakarani yego ariko wewe icyo bakeneye ni umuntu uri feodale ni ugushaka ubutaka gusa ni mitungo naho ngahanyuramo mu gihe abandi bari kubashyira mu majwi wowe abayigize umuntu uri ku ruhande rwa leta akajya muri bo ba seninga n'abandi bantu babaho ngaho ubundi asigaye rebura muri muri hafi hari ifama afite iri hafi ya zamushaki ngira ngo uzavuye sake kuzamuka aho hantu hose yahaburanye n'abantu mpaka aha bambuye na nungu imanza ziracyarimo sinzi abafite amakuru baza kuzamuka ariko Icyo nzi nuko ahantu hose afite nyine aragendaga profitera muri kano kavuyo nuko ibindi ntabwo ababireba ntabwo bavuga ngo abantu ni bene wabo ni nka bira byaba muhizi kuko mu minsi ishize muhizi niwe hari tweet yanditse avuga ngo ariko abantu barigoma bari kutugambanira kuki mutabafata nta minsi yashize rwose babivuze ubwo muhizi ashaka kubivuga gutyo ariko yavuganye na dunia huko ni wabo baraziranye ubundi asigaye anere kuyihamagara ikazi gafata umuntu ntabwo bigitinzamo ariko nabo nibo bazafata nyuma uya dunia bazamufata ariko reka maze tumushyire hanze reka tumaze tumushyire hanze ndabona hari ntari kuyibona reka tumaze tumushyire hanze de kamanze mushyire hanze ndi gutwitinga murebe uwo mugambanyi wagambaniye kamanzi kandi siwe wa mbere wenyine agambaniye uyu nguyu utaritare ngiki cyo kimpaye nase uyu nguyu impaye ninde wacyohewe uyu nguyu se ni sorry de kamanze nzane ntuza ye uzamura abantu unzamurira abantu anatanda de kamanze nzane dunia manze muti byapfa hanyuma noneho turaza kuva imuzi ndabona ifoto ya dunia bayimpaye urasa na burakatsindwa n'imana uyu nguyu ndaye yabuze ikiyikwirwamo ndebera urandebera dunia ukuntu ameze iyo foto wampaye ndashaka kuyihindura Okay. Noneho ariko wamugana nawe ntabwo uzi kumoderatinga abe ntabwo umuntu yagusiga ku rugo kabisa ntabwo ari ibintu ni ukuva ngiye kubiva imuzi kamanzi kamanze nkore iyi twit iraza kubasobanurira kugira ngo mubashe gusobanukirwa ubundi gahunda iteye uko bari abantu b'inshuti Okay.
second. Wait a second. The demand of the ari nk'abantu baba bavuza b'abarwandophone ba Elias Bizimungu Rwaramba nawe yashyigikiye La Peine de Mort ari abantu benshi baba bagombye kuba dufatanyije gutabaza kwamagana iriya Peine de Mort. Peine de Mort kuri njye ntacyo itwaye kuko nka nkuri ya Kazungu wo mu Rwanda yagombye kuba yarakatiwe igihano cy'urupfu. Hari izindi circonstances vraiment mubona yuko umuntu yahanishwe icyo gihano kubera gravite ya crime yakoze, ariko muri Congo ntabwo iriya Peine de Mort ije kugira ngo bahane icya kintu kuri proportionnel n'icyaha aba yakoze, ahubwo ije gusibla target ni kuba uri umuntu wo muri est, swat umututsi, swat umurwandophone, swat naba hari mu député twa Hope, député provincial nawe bamaze gushyira mu batretre déjà, je crois que bamaze kumutransfera à Kinshasa niyo batabikora simbizi. Mu minsi yashize uriya gouverneur Chirimwami yari yamushyize imbere y'itangazamakuru. So muri make gufata abantu uziko bazagenda bakababaza nyuma tukabona bagarutse cyangwa bakagira nuza bakagira trial iri regulier, aho nta kibazo habayeho justice ordinaire abantu bakagira bavoka bakaburana, it's okay. Ariko hano bari kubatwara, ikizakurikiraho ni ukuza bakatira urwo gupfa. So muri make Godfather ahangaha vraiment uretse kubwira abantu bariyo bari Goma bari Kinshasa bari n'ahandi bose baje ku ruhande rumwe tugaruke mbere yuko tujya kuntuza tumaze tugaruke kuri uyu nguyu tumaze tumuve muzi tugaruke kuri dunia wagambaniye Kamanzi ntampamvu yo kunyura ruhande, ariko si we wenyine yagambaniye niwe mugambanyi dufite uyu yagambaniye imirimo ya General Laura. Uyu ni umugambanyi ruharwa, ndabizi hano harimo abibene wabo, harimo abantu bari buze kuvuga tugiye kuva imuzi. Ubundi dunia ni muntu ki wagamba buri munsi kuva 2004 uyu nguyu we ni ukuvuga ngo he doesn't care abantu arabagambanira kuva ku munsi wa mbere kugera ku wa mbere. Uyu dunia mureba niri bondo ninde yagwiriye igitsina, my friend. Amakuru ahari tuyavimuzi, amakuru ahari ni uko uyu dunia yagambaniye Kamanzi kugira ngo ajye gufunga kuko afite imigabo n'imigambi yo kwigarurira amatongo cyangwa imirima yose ya Kamanzi. Aragenda amugira umugambanyi abwira leta ko ari umuntu mundebere dunia ngo dunia ubu Kamanzi ari hagati y'urupfu n'ubuzima,
Kamanzi muziko yabaye député na ni député provincial là. Yabaye député, yano yabaye ministre pro, n'arya ba ministre ni ministre. Ya ministre provincial baba. Ministre provincial yabaye ministre. Ni pa kunza bikora ngo barimo bara décentraliser ariko. J'espère qu'il yabaye na ministre national Kamanzi niba ntibeshye. Ntabwo yabaye ho ministre national. Sylvie, Sylvie naza tubwire mwene wa. Sylvie saramuzi. Sylvie, Aha. Murabizi ko igihe cya ntuza dunia yarakasa mutwe dunia niwe wagambanye na ba François dunia niwe wagambanaga n'abantu bose yagambanaga n'abangaba banumbi yagambanye n'abantu benshi cyane dunia niwe wagambanye ni byinshi yagize gutya ntagandageze mu mujyi wagomba mufata sheri shushu nyuma ramugambanira yagize amabi menshi dunia ni umunyamabi n'ukuvuga ngo dunia ngo si dunia turamugereranya nandi dunia ni umunyamabi urumva kuri isi y'Imana ntarabona undi nkawe uyu mugabo hari undi musaza nanze kuvuga ko nawe ari irwari yari kwigendera ntabwo nshaka kumushyira mu majwi bafatanyije ibi bintu ariko nitugaruka kuri dunia dunia niwe muntu twagize w'ikirumbo wabayeho niwe mugambanyi ureba si ufite igifu kinini niwe mugambanyi ureba kundaye kusa kurusha ibindi byose abantu bari kumwira ngo dukore Afrika manzi ibingibi uzabikora mu kindi gihugu kitari Congo none se nuvuga Afrika manzi ibingibyo ntabwo ushobora kubibwira nde ntabwo ibingibi muri Congo bikora ubu turi kuvugana kuba yamaze kugera ikinshasa ni kati ya kufa na kupona hanyuma mwanga cuca rihe mwanga cuca rihe mubizi neza ko mu gufunga kwa mwanga cuca rimo kaboko ka dunia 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 ni kansere muri community y'abakongomani bavuga ikinyarwanda dunia ni icyorezo tugiye gusubira inyuma buri muntu akaza akavuga one by one kuvuga ngo Afrika manzi kuri yamaze kugera ikinshasa muri makara ile usahab ndabizi hano babaheza nguni baraza kuza hey bavuze kuri onkere wacu bavuze kuri dunia dunia ni umugambanyi utaraboneka kuva muri ikinyejana na turimo he's a dangerous person dunia amakuru ariho yarafitanye utubazo dutu twato na hato mu bintu bigerekeranye n'ibintu by'imirima tututu n'ibintu nk'ibyo ngibyo dunia ibintu yakoze si ubwa mbere abikoze dunia kugambanira Kamanzi aya masaha Kamanzi akaba ari mu mazi abira bamutwaye Kinshasa si ubwa mbere dunia abikoze Kambereke dunia, murewe kuri dashboard. Ndabiza, hano ni mujya muvuga. Wabibonye?